Usanga turebe ko gahunda zimeze tariki 5 z'ukwezi kwa 12 ariya Washington DC, nibwo bakora tombora y'igikombe cy'isi. Mu by'ukuri amakipe menshi amaze kugera. Cote d'Ivoire iri mu gikombe cy'isi, amakipe menshi atandukanye, ndavuga Argentine, Cape Verde, ndavuga Iran, Jordanie, Qatar, amakipe nka Nouvelle Zelande n'Ubwongereza, bose mu by'ukuri bari mu gikombe cy'isi. Nizere ko mwagize umunsi mwiza, nizere ko mumeze neza muri kano kanya. Mbaye ikaze, nitwa 11, nyita Aimable Mbappe, kugira ngo gahunda zigende neza. Wa gatatu mwiza mu majyepfo n'amajyaruguru, mbaye ikaze iburasirazuba n'iburengero bwaryo, mbaye ikaze umujyi wa Kigali. Igitondo cyiza niba uri hanze y'u Rwanda, ndavuga www.rba.co.rw, ukaba uzindutse uri gutereka numve line up kuri Magic FM. Nizere ko ukomeje kugira igitondo cyiza, igicamunsi cyiza, niba ariyo masaha ufite ku isi nzima. Njye neza kandi nta kibazo na kimwe mfite. Nakiriye Samir Silvestre. Bimeze bite, Samir? Umeze neza. Vital'O hejuru cyangwa? Vital'O ihora hejuru. Harya champion mu Burundi ni ubu ngubu? Aigle Noir. Umwaka ushize imikino? Aigle, umwaka wari wabanje ni Vital'O. Vital'O. Harya ubu Bumamuru ntabwo ari kumukubizamo neza? Buma- cyangwa iri Buma- kugenda?